wikumva yuko nta muntu ukukunda. Yesu aragukunda. Uburiza umuntu ukagukunda bitewe n'aho uri. Twebwe urukundo rwacu, urukundo rw'abantu rutandukanye n'urukundo rwa Yesu. Urukundo rwa Yesu n'urw'abantu biratandukanye. Urukundo rw'abantu umuntu agukunda bitewe n'icyo uri cyo. Umuntu agukunda bitewe n'icyo agushakaho. Urukundo umuntu agukunda bitewe n'uko anaka. Uyu munsi ubwo udafite akazi ntukunzwe. Uyu munsi ubwo ndafite iduka rikomeye ntukunzwe. Ndetse no mu muryango wawe harimo n'abakwibagiwe. Niko rukundo rw'abantu. Uyu munsi kubera yuko udakaze, kubera ko wize kaminuza ukayirangiza ukabura akazi ntukunzwe. Uyu munsi kubera yuko utari mu rugo rwiza ngo uri mu gipangu cyiza ntukunzwe. Ntiwemewe kubera ko ntabwo uri mu gipangu cyiza, ntabwo uri kubitamo ibubu ngo babibone watse imodoka, watse V8, babibone avuga ati mwana wacu nta n'abashyitsi ufite. Niko rukundo rwacu. Ntabwo wabona abashyitsi, ushobora kubyara ntibazi kubera ko ntabwo nyine nta bintu bakurikira bihari, nta bihari, ntabyo. Umwuka w'Imana yambaye nkubwire wikiriba rubabaza umutima wawe, kuko urukundo rw'abantu uko rumeze. Kuko umugabo adafite akazi keza cyane ngo afite akazi keza abawirwa ati mama akazi n'ukuri mujye mudusengera mutwaranye bane mwinde mu kazi ngo mbese bafite akazi keza kuri muri UN ahembeshwe igituye mbese ahemba ukuntu niwe ntukuzwe. Ntabwo kuzwe. N'urukundo rw'abantu ariko urukundo rwa Kristo. Haleluya. Urukundo rwa Kristo. Kristo adukunda dukenye, adukunda twaburaye, adukunda twambaye, adukunda tutambaye, agukunda uri mu bitaro, agukunda wa. Oh haleluya Yesu. Mana tuje imbere yawe, tuje kuvuga imirimo yawe ukora. Nagira igitondo cy'amavuko aho umuntu avuka abantu benshi bakishima. Ubu nagira igitondo cy'amavuko aho umuntu avuka abantu benshi bakishima. Hari igitondo gitondo gitandukanye n'ibindi. Navuga igitondo umuntu akora mariage, igitondo utegereje igihe kirekire. Naririmba igitondo wategereje kera, igitondo cyawe icyo kiraje. Hari igitondo cy'umugisha, icyo gitondo gitandukanye n'ibindi. Navuga igitondo utegereje igihe kirekire. Iki gitondo kirarwanwa, iki gitondo
birakenerwa. Ibaza umuntu arara adasinziriye kugira ngo aburizemo igitondo cyawe. Ibaza umuntu agenda akanura imyenda yawe kugira ngo aburizemo igitondo cyawe. Aririmba igitondo Imana yaguteganyirije, icyo gitondo kiraje. Ari igitondo cy'umugisha, hari igitondo gitandukanye n'ibindi bitondo. Umaze igihe ufite ibitondo by'umubabaro gusa, wabyuka ukibaza hepfo no haruguru, ugategereza ahazaza hawe uhabone. Nakwibutsa ko hari igitondo Imana igufitiye, nakwibutsa ko hari igitondo Imana igufitiye. Umaze iminsi ubyuka ukibaza imbere yawe, ukagukira mu bitondo by'umubabaro, ukagukira mu gitondo cy'ibitutsi. Wareba hepfo no haruguru ukabura igitondo. Hari igitondo Imana ikuzaniye, hari igitondo cy'umugisha. Icyo gitondo kiraje ku buzima bwawe. Baririmba igitondo umuntu agira yakoze mariage, igitondo kikujyana kikakwicaza mu ntera, kikakwicazanya n'abakomeye nawe ukamenyekana. Icyo gitondo bene data kirarwanwa, icyo gitondo bashiki banjye kirarwanwa, icyo gitondo bene data kirarwanwa. Ibaza umuntu yanura imyenda y'undi akajya kuyirogesha batazabona igitondo cye. Ibaza umuntu bamukurikira muri salo bagatwara imisatsi ye batazabona igitondo cye. Ibaza umuntu arara asinziriye akarara asikagurika kubera inabi iyo mbe umuruho. Ibaza umuntu arara acuramura kugira ngo atazabona igitondo cye. Hari igitondo cy'umugisha, icyo gitondo kiraje ku buzima bwawe. Hari igitondo cy'umugisha, icyo gitondo kiraje ku buzima bwawe. Ubu ni ubuhanuzi bwawe bwakire, ubu ni ubuhanuzi bwawe bwakire. Mu gitondo cy'umubabaro wari utuyemo, inzira mu gitondo cy'umugisha Imana iguhaye. Mu gitondo cy'ubupfubyi umazemo imyaka myinshi, inzira mu gitondo cy'umugisha Imana iguhaye. Mu gitondo cyo kubura akazi umazemo imyaka myinshi, inzira mu gitondo Imana iguhaye. Mu gitondo cy'ubukonje umazemo imyaka myinshi, inzira mu gitondo Imana iguhaye.
mama hari igitondo cy'umugisha mu rugo rwawe icyo gitondo gitandukanye n'ibindi bitondo hari igitondo cy'umugisha Imana iguhaye icyo gitondo gitandukanye n'ibindi musore we hari igitondo Imana iguhaye icyo gitondo gitandukanye n'ibindi hari igitondo cy'umugisha icyo gitondo gitandukanye n'ibindi ndagira ngo babwire ko hari igitondo buri muntu agira igitondo cye ariko ibitondo burya ntabwo bisa Imana ishimwe abadukurikiye mwese abadukunda ntabwo umuntu akundwa na bose ikambwira abadukunda hari igitondo Imana iguhaye ku buzima bwawe amen hari igitondo kigiye kuza mu rugo rwawe hari igitondo uzagira nawe ukabwirana ngo nanjye nagize igitondo hari igitondo mbibutse ko ibitondo bitandukanye hari igitondo umuntu abamo akarararira akabyuka arira akanifuza n'urupfu icyo singitindaho noneho hari n'igitondo umuntu abyuka aseka kubera umunezero noneho ukarira amarira y'ibyishimo ndashaka kuvuga ko hari igitondo ku buzima bwawe impamvu utapfuye nuko hari igitondo Imana ikuzaniye Imana ishimwe shuti mudukurikiye abari mu gihugu cyacu abari muri Amerika abari mu Busuwisi abari mu Faransa abari muri Canada abantu badukurikiye bakunda gusenganwa abo turi kumwe muri gahunda y'amasengesho dufite y'iminsi 40 uyu munsi nabyukanye indirimbo ivuga ngo hari igitondo Imana izanye ku buzima bwawe ariko cyane cyane nubwo hari n'abandi benshi bati igitondo kiri mu byiciro bitandukanye ariko cyane cyane ndavuga ku bantu bategereje igitondo cyo kubaka urugo abo ngabo iyi ndirimbo yabazi hari igitondo uziko nawe ubwawe warihebye nawe ubwawe ubona ko iki gitondo kitazabaho nawe ubwawe uricara wabireba wabikopoza wabireba kubera ko iki gitondo kizabamo kabyaramwe nanjye hari igitondo nzabyuka hari igihe umuntu abyuka mu gitondo kare kare akabyuka ajya muri salo akabyuka ajya muri salo yewe datawe akabyuka wirukanka ujya muri salo wirukanka akari igitondo byuka ku basore babasokoza kujya kwisokoza mbese hari igitondo byuka nawe ukaze ese icyo gitondo none hari ibyo bibazo igitondo nzakigeraho cyangwa nzari napfuko nguko iki gitondo muka Imana yambwiye ngo kiraje ku buzima bwawe Imana ishimwe hari igitondo cy'umugisha mbibutse ko umuntu wese Imana yaremye yifuza kugera kuri iki gitondo umuntu wese Imana yaremye Imana yamuremeye kugera kuri iki gitondo ariko kubera imigambi y'abadayimoni n'ubugome abenshi ari gihe batakigeraho hani kigeraho cyumweru kimwe ukakibura ugaheruka bya byishimo byo muri dote ahantu ukangwa n'amarira Imana ikurinde ibyo ngibyo Imana ishimye hari igitondo Imana izanye nta murozi uzagihagarika nta mupfumu uzagihagarika nta karande z'iwanyu zizagihagarika ni igitondo cy'umugisha ni igitondo gitandukanye n'ibindi bitondo dore ko cyifuje igihe kirekire ugitegereje igihe kirekire waragisengeye wagiye mu mazi wagiye hehe wazengurutse mu muhanda wagiye mu misozi wagiye mu buvumo warasenze azwi n'atazwi waririje ubusa watanze ibitambo wagize gute byaranze hari igitondo umwuka w'Imana azanye ku buzima bwawe ugiye kucyakira muri kano kanya Imana ishimwe igitondo
nubwo hari ibirara bivuga ngo ntuzakigereho, ntibizakunde, ntibizemere, nawe warebe nose nimba uri mu myaka 40 wagize ngo nuko udashaka kujya mu gitondo cyawe, igitondo cyawe kiraje. Nimba ugeze mu myaka 50 nuko se uyobe ko hari igitondo cyawe, urakireba ariko kukigiraho ntabwo bikunda. Amaboko yafatiriye igitondo cyawe, Imana ije kuyahagarika mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana hanyuma dusenge. Zaburi ya 62 ku murongo wa 6. Zaburi ya 62 ku murongo wa 6 haranditse ngo mutima wanjye turiza Imana yonyine, kuko ariyo byiringiro bya asubiremo. Haranditse ngo mutima wanjye turiza Imana yonyine, kuko ariyo byiringiro byanjye bitukaho. Mana ishimwe. Mutima wanjye turiza Imana yonyine, kuko ariyo byiringiro byanjye biturukaho. Mwese ibyiringiro uzabikura ku bantu, uzabikora kuri tate wawe. Turiza Imana yonyine. Nishaka ndekira ahangaha. Mutima wanjye turiza Imana yonyine, kuko ariyo byiringiro byanjye. Mutima wanjye nubwo wihebye, mutima wanjye nubwo uhangayitse, mutima wanjye nubwo udatuze, umutima wawe nuturiza Imana. Niyo byiringiro bitazagukoza isoni, niyo byiringiro bitazaguteza ikimwaro. Imana ni byiringiro bigusohora mu icuraburindi. Imana ni byiringiro bigusohora mu bibazo abantu bazi ko umuntu atazabisohokamo. Imana ni byiringiro bigukura ku musozi abantu bazi kuzasazira ku uwo musozi. Ndagira ngo ibyiringiro byawe umutima wawe uzamure utereke ku Mana. Imana niyo byiringiro bivana umuntu mu buzima bubi. Dewe ene mandola. Imana ni byiringiro bitabara umuntu akabaza kose bigenze bite, biciye heyi, none se nsubijwe gute. Umva, mbwira umutima ngo umutima wanjye turiza Imana. Bwira umutima ngo umutima wanjye tuza, wihangayika, witu umutima urarusimbagurika. Hoja witu umutima urara udatuje, wirara wifuza kwiyahura bireke. Wikumva yuko nta muntu ukukunda. Yesu aragukunda. Uburiza umuntu ukagukunda bitewe n'aho uri. Twebwe urukundo rwacu, urukundo rw'abantu rutandukanye n'urukundo rwa Yesu. Urukundo rwa Yesu n'urw'abantu biratandukanye. Urukundo rw'abantu umuntu agukunda bitewe n'icyo uricyo, umuntu agukunda bitewe n'icyo agushakaho. Urukundo umuntu agukunda bitewe n'uko anaka. Uyu munsi ubwo udafite akazi ntukunzwe, uyu munsi ubwo ndafite iduka rikomeye ntukunzwe, ndetse no mu muryango wawe harimo n'abakwibagiwe. Nibwo rukundo rw'abantu. Uyu munsi kubera yuko udakaze, kubera ko wize kaminuza ukayirangiza ukabura akazi ntukunzwe. Uyu munsi kubera yuko utari mu rugo rwiza ngo uri mu gipangu cyiza ntukunzwe. Ntiwemewe kubera ko ntabwo uri mu gipangu cyiza, ntabwo uri kubitamo ibubu ngo babibone watse imodoka, watse vewiti, babibone bavuga ati mwana wacu nta n'abashyitsi ufite. Nibwo rukundo rwacu. Ntabwo wabona abashyitsi, ushobora kubyara ntibazi,
kubera ko ntabwo nyine nta bintu bakurikira bihari, nta bihari, ntabyo. Umwuka w'Imana yambaye nkubwire wikiriba rubabaza umutima wawe, kuko urukundo rw'abantu uko rumeze. Kuko umugabo adafite akazi keza cyane ngo afite akazi keza, wirwa ati mama akazi n'ukuri mujye mudusengera mutwaranye bane mwinde mu kazi, ngo mbese afite akazi keza kuri muri UN ahembeshwe igituye, mbese ahembwa ukuntu niwe ntukuzwe. Ntabwo kuzwe n'urukundo rw'abantu, ariko urukundo rwa Kristo, haleluya, urukundo rwa Kristo. Kristo adukunda dukenye, adukunda twaburaye, adukunda twambaye, adukunda tutambaye, agukunda uri mu bitaro, agukunda wapfu ugeze mu rupfu. No mu rupfu ugira urukundo rwa Kristo rwari kumwe natwe. Kristo agukunda wagiye kwa muganga, Kristo agukunda usazi iwanyu, Kristo agukunda uri mayibo, ndebonema, Kristo agukunda warize utanarize. Naroba naho urukundo rw'abantu, nje urukundo narwise urukundo rw'abantu, urw'abantu ruza bitewe n'icyo uricyo. Mwemeye gushyira comment, urw'abantu ruza bitewe rindira hasohoka itangazo, rindira gatoya ndumva hari itangazo rigiye gusohoka ubuzima bwawe. Rindira hasohoka itangazo ryiza, dore ko inkuru nziza niyihishira. Rindira risohoke rikuvugaho ibyiza. Iyo ari abahanuzi bazavuga ati twaragusengeye, nutaragusengeye azavuga ati byageneye kanyariye bwakajya ajyayo. Nuko naho Imana iguteretse, naho Imana igukuye, n'abandi biheje bose uzajya ko none baraje. Buri muntu wese avuga ati ko twarakuze tante na tante ubabaye ubaho mukene wahe onke ntawe ubaho. nawe iyo wazamutse mu ntera witwa onke, witwa tante, bana andi mazina yibagiwe we. Muyomba witwa Muyomba, na Muyomba wo mukene nawe wapi Muyomba, bakwita Muyomba kubera ko hari ukuntu bimeze. Mutima wanjye turiza Imana yonyine niho gutabarwa guturuka. Gutabarwa kuva ku Mana ni kuva ku bantu nshuti z'Imana. Uyu munsi bazakwita Muyomba kubera iki? Wabaye mbenye ni gute utakwita Muyomba? Uzabashake nibanza maze ni bare ni bara bazayibona. Uzaba twate mu bana bajya kwiga Muyomba aro Muyomba. Ni urukundo rw'abantu. Uyu munsi mpamvu umutware wawe atakwemera yakugize nk'itorosho. Ndabivuze nimo ndahanura kandi abambwira barabizi impamvu atakwemera. Impamvu nubwo wamushatse mugakora ikironi mukazamuka munira ngo tumaze kurimba ko ari umunsi umuntu wese abarira, ariko umunsi urabizi ko nta jambo ufite, umukozi ufite akurushije ijambo iwa mu rugo. Umukozi ufite akurushije ijambo kubera iki? Uburyo yakubonaga siko ari kukubona we. Uburyo yabonaga kuzazana ifaranga ndaryo wazanye, uburyo yabonaga kuzicara muri minisiteri ntiwayicayemo. Ibyo yari yizeye sibyo yabonye. Urahinduka nk'umukozi, ariko rindira ukuboko kw'Imana kuze ku buzima bwawe. Nekosi ni mandolari, rindira ukuboko kw'Imana kuze mu rugo rwawe. Reka amateka ahinduke, wakire gucuruza. Imana igumugisha, wakire gucuruza, utangira agira akantu gafatika, ugira agafaranga keza. Utaha umugatuzi n'undi business iri gukora biteye ubwoba. Ucamwe ati sheri business nikora uzi ko umunsi nacuruza nka 500. Ya baba uzitwa mami, uzitwa sheri, mbese uzuba ni urukundo rw'abantu. N'umugabo washatse araguhinduka ukagishaka ikosa mukorera ukaribura, naho ni urukundo rw'umugabo. Baro mutima wanjye turiza Uwiteka. Shite
nimunkorekeye hari igihe Yesu niwe wenyine ugukunda, akagukunda mu bibazo, akagukunda mu makuba, akagukunda ukize, akagukunda ukenye. Niwe wenyine wemeye gutanga urukundo rwe akarutanga mu mubiri. Niwe, nta wundi. Ninde muntu wigeze atanga urukundo nk'umubiri? Ninde muntu? Yesu niwe wenyine wemeye kutwitangira. Niwe waduhaye urukundo. Umva urukundo yaduhaye urukundo rutuma ajya ku musaraba. Abandi barakubeshya. Yesu niwe wenyine wadukunze urukundo, adukunda urukundo rukomeye, adukunda urukundo, atanga umubiri we, amena amaraso, arashinya. Abandi byaratunaniye. Uravuye telefoni wakompoza nomero yayoba, wahamagara nomero yagwa ku udaherutse, wowe nari gukumbuye bwahe bwakajya. Nuko umwibutse nomero igucitse ubushanyije, wari warabwibagiwe. Yesu niwe urukundo. Ndakwifuriza kugira urukundo. Amen. Urukundo rwa Kristo, ndajya mubwira umuntu dukurikiye, mubwire yuko Yesu atagukunze ntawe uzagukunda. Yesu nadagukunda ngo agukundisha abantu ntabwo bazagukunda. Bisubiremo, Yesu atagukunze ngo agukundisha abantu, na nyoko wabyaye azakwanga. Ariko Yesu nagukundisha abantu bazagukunda. Imana ishimwe. Kandi Yesu nagukunda, akagukunda urukundo akaruguha, n'amarembo y'ikuzimu yazikuka ntabwo azagushobora. Tayasinimo. Yesu nagukunda, akagukundira ubuzima bwawe, akagukundira abana, akagukundira umutware wawe, akagukundira akazi, akagukunda naho ikuzimu hazikuka ntibizakunda, kuko urukundo rwa Kristo rwajemwe amaraso, rwajemwe umusaraba. Nta kintu kimwe cyabuza urukundo rwa Kristo kutugeraho. Naho abandi bagukunda urukundo rw'abantu. Gusa abantu bajya twizeza ko bazaduha amabenzi. Nigeze nsengera umuntu, ntabwo nigeze ngahike, ntabwo yari yahize. Ndamusengera afite ahantu umusozi urimo ibibuye binini cyane, byinshi cyane, ibibuye byinshi. Arambwira ati, mukozi w'Imana, uyu musozi wawe usenge nta kintu umariye, iki gisozi nta kintu kimariye, iki gisozi nicyo papa yamaye, nta kintu kimaze, n'inzara iranyishe. Icyo cyari cyo kintu cyane cy'amabuye, nabwo bakimuhaye, isi yakimuhaye uwo muvumyi. Aravuga tuzagwe ku gasi, umusozi guhaye n'uriya w'amabuye, uzaba nk'ariya mabuye. Araza ati, mukozi wambabariye ukansengera. Anjyana ku icyo gisozi, turagisengera, turakigendagendaho, ntari ntakora gisozi, turazenguruka mw'abantu b'Imana. Twahereye mu gitondo tugera ku mugoroba, tuvayo saa y'ijoro, narushe nagagaye ngo ndi kuzenguruka. Tusenga twicaye, twikorera amabuye, turasenga, wumve, turataha. Imana rero igira ijambo. Turi gusenga, umwuka w'Imana arambwira ngo mubwire ngo uyu musozi nkuyeho umuvumo. Ahari umuvumo mahaye umugisha. Ndambwira uyu musozi ubaye umugisha. Uyu musozi uzagutunga n'abana bawe n'uvivi. Uyu musozi ukubera umugisha. Araseka, aragenda. Arambwira ati, kanange mpiga. Arapfukama. Ihangane sinkuvuga izina, ndabizi neza ko ushobora kuzabikurikirana, kuko wewe nkunze urukundo rw'abantu. Arapfukama ati, barese mukozi Imana, ndahize uyu musozi iby'Imana ivuze bigasohora. Mvemereye icyambere, nzakugurira imodoka nziza ya Benz. Icyambere Benz nzakugurira ikagira inkuru. Amen. Icyakabiri n'umugisha Imana nzakubakira inzu mu mujyi wa Kigali. Amen. Nibyaye n'Imana navuze ntibisohoye. Umuhanuzi arabiyo ntaburara nubwo sinkize. Ambwira ibintu ati, kida abana bawe basigana, aturambye umugisha uzazamuka ujya no kubi. Sawa, turagenda.
nawe wibuka ibyo wahize utahiguye uko bingana, kubera ko urukundo ufite n'urw'abantu. Impamvu kandi utanabigiraho na shitani hari kugira ngo ikuriganye uwo mugisha, kuko iyo uhiguye imihigo Imana ibana nawe ikarushaho guha umugisha, ariko kukuriganya ibyo wahize ntubihigure, ni nako ugenda usubira inyuma mu kwizera kwawe ndetse no mu gutembera kwawe kukagenda gusubira inyuma. Umugabo umusozi niho ngiye gusoreza. Umusozi reka abantu bawukunde reka bawukunde. Abantu navuze b'abazungu baraza barawugura barawupima, basanga hariho amabuye, basanga hari nk'amabuye, amabuye abimari. Umusozi bawugura ibifaranga byinshi, ibifaranga byinshi. Umusozi wose barawumugurira, uhinduka ikirombe, uhinduka imari. Ibikamyo kandi bizwa abatwana y'amabuye. Arambye ati wararisura umuhanuzi ntamena, ati daimoni zarapfuye zaranavuye nikagira inkuna. Ati wa musozi, atubu naguze inzu ntamena, abana bagiye kwiga ntamena, ndindira kazambwira ati uzandebera ahantu tuzahurira, abana barize ntamena. Ubungubu amateka yarahindutse ntamena, ndindira kazambwira atariko hari akantu nakwemereye ndaheba, kuko ni urukundo rw'abantu. Bagize ngo namanze ntabwo namwanze, ahubwo ndi kubigisha ko Imana itagukunze. Umuntu yaguhigira akakubwira ati ejo mu gitondo nzagafaranga, ntayagubwira. Imana igukundisha abantu. Yesu nashimwe. Ntabwo nigeze kuko yabivuze nk'umuntu, ntabwo bivuze Imana imushyigikiye. Yarayariye amafaranga arayarangiza. Imana remwe nayo ngayo uyarya vuba, ayirazi ikayahuha numenya henyuze, cyane ko shitani bigushinze ibyo wagiye uhiga utageze uhigura. Arayakubita arayarya arayahutera yakubita barashize, ande abaragesitani biramushutse, yatse ibikeredi bya banke, amafaranga ya banke nayo haruge shitani yasabe utasengeye. Abarahiye bya bintu byose yagezeho bitezwa cyamunara. Bitezwa cyamunara abarama bagati uri hehe, uri umva urukundo rw'abantu, uri he nurinde ati banagurakora urandi bajoga kanya esuri ati ntabwo ngibufata ujya gusenga kumabuye ku musozi. Ni none se umusozi ni wa Imana yo kumumu wate ukumu watareka Imana imbabarire. Ati urumva ikimwaro, ati urumva ati Imana imbabarire, ati shati burya byaje gusora atari ko ndi mu bibazo bikaze. Ni ndamugana urukundo rw'abantu n'iki utabonye se, urukundo ukunda Kristo rugeze he? Impamvu wahibuze bikakunanira no ufite urukundo rw'abantu. Saba Yesu aguha urukundo. Hari abantu afite urukundo rwa Kristo, hari n'abana afite urukundo rw'abantu. Urukundo rw'abantu ugarukira bajya ngo dusenga. Mutima bwira umutima wawe uturize Uwiteka. Yaraje ndamusengera soze, yaraje ndamusengera arambwa ati sengera ibibazo, ariko rero hari dusengera ntibiveho kuko bajeho n'ikinyavu. Tukakugira imbabazi nk'akozi b'Imana, abashumba bakagusengera, abakozi bagusengera, ariko Imana yagutsikamiye naho bahanura gute bugiye yagutsikamiye. Bugi umukozi Imana yakubabarira waramubeshye, ariko Imana irakonze ikagira ikinyura gake akagusengera ndetse ikanaguhumuriza, ikanavuga ati nzagutabara, nzanakugeza kure, igahonyora. Niko ikora. Bari abantu benshi bahora n'umuhonyoro w'Imana batabizi. Iki aho kugira ngo uzage ikintu kutagishoboka uzi icyo kintu n'amara kugira. Imana iramabariye nyine, ariko ibyo byaragiye wende kugenda abona kandi asigaranya akamodoka kamwe niko asigaranye. Urukundo Yesu agukunda. Ndagira nkubwire ngo ubwire umutima wawe utuze kandi wongere ugire urukundo ukunda Kristo, nibwo ruzatuma Yesu aguhigira inshuti n'abavandimwe. Nongere subiramo, urukundo uzakunda Imana, urukundo uzakunda Yesu ruzatera gutuma Yesu aguhigira inshuti n'abavandimwe azikuzanira. Izo wari wizeye zizagera. Yesu nakuzanira inshuti, nta muntu uzazi. Izo nshuti ntabwo zumva amabwire, nizumva amagambo, nta muntu n'umwe wazihagarika. Yesu nakuzanira inshuti mu kazi kawe uzatera imbere. Wifurije inshuti nziza mu izina rya Yesu.
amen. Mama Yesu akuzanira inshuti, mukobwa Yesu akuzanira inshuti, muhanuzi Yesu akuzanira inshuti, Yesu akuzanira inshuti ikubera umugisha ku buzima bwawe. Yesu akurinde abafite urukundo rw'abantu rwabo rwo kukubeshya. Yesu akuzanira inshuti kuko niwe nshuti idahinduka. Iyo aje mu mutima akuzanira inshuti, inshuti ikaradasinziriye kabati ndagukunda. Imana ishimwe nawe ndagira ngo usengere nubwo uhangayitse, bwira umutima wawe utuze. Imana idutabarira he? Idutabarira mu nshuti za Yesu. Ntabwo Imana izaca mu bindi bintu, izaca mu bantu. Igisubizo cyawe kiri mu bantu, gukena kwawe biri mu bantu, no gukira kwawe biri mu bantu, kuzabona ijuru nabyo bizaca mu bantu. Kuko nubana abantu bose amahoro uzabasha kubona ijuru, nutabana amahoro uzabona. Ndagira ngo dusenge. Ese uracyaje urukundo wowe cyangwa ufite ubw'abantu? Uracyafite urukundo cyangwa waragiye? Ndakwifuriza kutagira urukundo nk'urw'abantu, warunda abantu bakundana baryarya, abagakunda mu byiciro, ubu dukunda mu byiciro. Abakarane barakundana, abakozi mu rugo barakundana, abarimo barakundana, abayobozi barakundana, buri muntu wese mu cyiciro, abafande barakundana, buri mu cyiciro. Indushyi nazo zirakundana nuko imeze. Ariko urukundo rwa Kristo ni rurobanura. Haleluya! Yana mana sinimo twe dukundana mu byiciro. Abakozi mu rugo baramenyana bakajya bamagana nataro, uburi Yesu mwana ubundi Nyamirambo, wowe ukorera he? Ngewe mugubu ndi Kimirongo mwana, wowe uburi he? Ngewe ndi Kimisagara mwana. Abakozi baragenda bakundana bagakundana, abahanuzi nabo barakundana. Yesu urukundo rwa Kristo rudushyira hamwe twese ni robanura. Uko byamera kose abantu biganye bose muri kaminuza murakundana, mukanajya no ku mbuga zimwe. Bakuri mbuga zimwe kwa aro shamwana umuntu ushikekera umutwe ganye yarwaye mwese mwakoteza mukajyayo mwabantu nuko mwameze urukundo rw'abantu. Ariko Yesu agusaka ugira urukundo, ugakunda umuntu wari we wese, ukamwerera imbuto, ugakiranuka. Nimba ushaka kugira urukundo rwa Kristo nuko Imana ikaguha urukundo rwo gukunda umuntu wari we wese, ukamwerera imbuto. Bibiri avuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejwe atazabona umwami Imana. Nimba wifuza kubona umugisha, nimba wifuza gutera imbere, gira urukundo rwa Kristo, uve mu rukundo rw'abantu. Gira urukundo rufite imbabazi. Nimba ushaka kurama, nimba ushaka kuzura umwuka wera, nimba ushaka gukira, nimba ushaka kuba udasanzwe, saba Imana iguha urukundo rwa Kristo. Umukozi wo mu mukundi, uwo mwigana umukundi, umunyamasengesho umukundi, umwanzi wa umukundi, ukuroga umukundi. Nawe wowe urirwana ugatubana Imana itakurwanira. Iyo dukunze abanzi bacu bidutera Imana gutuma Imana iza ikabatunyaturira igakubita umunyafu. Ariko iyo wirwanya Imana sizakandagira, Imana izakundira n'uburoza abugenda no mu nzara, ubwo rwango mufitiye uzatuma atagusubiza. Mwe mukunde unanamusengere, uzaga kunginga ngo antunganyiriza neza mu maso y'abana. Dawidi niko yavuze, n'umukunda bizatuma Imana igutabara abireba, izanamurina ye gupfa ahuko usubizwa bireba. Ndakwifuza kugira urukundo rwa Kristo rutuma uzamuka mu kwizera ukagira amasezerano yawe. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana ishobora kwigisha umuntu kugira urukundo, uri Imana ihindura amateka, uri Imana izi byose. Abantu benshi bagenda bavuga ko bagukunda, abantu benshi bavuga ko bagukunda banagukorera, ariko kugira ngo bimenyekane ko abantu bagukunda uzabarebera mu rukundo, kuko wemeye kuduha umwana wawe Yesu, wemera kumuduha arabambwa ku bwacu. Ijambo ryaravuze ngo nawe uzajya kwa Data atakunyuzeho atanyuze ku mwana wawe. Birasaba ko buri muntu wese agira urukundo rwa Kristo. Ndasabira ababyeyi, ndasabira abasore, ndasabira abakobwa, ndasabira abamama, ndasabira umuntu wese kugira urukundo rwa Kristo. Kandi n'uwari ufite ibikomere yumva ko nta muntu umukunze, yumva ko nta muntu umwitayeho, yumva ko yihebye, yumva ko yibagiranye, ndamusengeye kugira ngo mwibutse ko hariho umwana w'Imana, hariho Yesu Kristo utamureka.
lekosinima. Hariho Kristo utamureka no mu rupfu bari kumwe. Hari Kristo utatureka na imiryango yakureka, Kristo ntazakureka. Ndasabira wari wihebye umvaga agiye kwiyahura, umva ko yicira inzira, umva ko byarangiye, urukundo rwawe rugiye gutuma yinjira ku munsi w'amasezerano. Agiye kwinjira ku munsi udasanzwe, agiye kwinjira ku gitondo kidasanzwe. Buri muntu wese agira igitondo. Ndasengera buri muntu wese ngo yakire igitondo cy'umugisha agiheshejwe n'urukundo rwa Kristo. Yakire igitondo cyo kubaho, yakire igitondo cy'ubuhanuzi, yakire igitondo cy'ubwenge, yakire igitondo cy'imbaraga, yakire igitondo gitandukanye n'ibitondo yaratubiyemo. Urakoze Kristo kuri Imana ibikoze. Bera abantu bose ubaho umugisha, ubambika imbaraga, ubarwanire, udushoboze kugira urukundo rwa Kristo. Urukundo rw'abantu rurangira ku bantu, ariko urukundo rwa Kristo rurakomeza ntirugira iherezo. Ngushime kuri Imana ibikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ibagirire neza. Ndabifuriza kugira urukundo rwa Kristo. Nshuti z'umusaraba. Bye bye.